Wa mwanya nanone wo kuganira kuri filime yacu yitwa Mwene Data, aho tugenda tuganira ku bintu byagiye biba muri episode yacu, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Uyu ni umwanya rero tuba tugomba kubaha, ndetse tukaba twanatanga umwanya uhagije twiganirira binyuze muri comment, ndetse nawe utari wakanda subscribe ukaba wayikanda, tukarushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Nk'uko bisanzwe rero, reka dutangire. Ngira ngo murabibona neza hano ukuntu mama Nyambo ndetse na Nyambo rero bari kumwe. Ubwo Nyambo yari agiye ku kazi, murabona ko yanatangiye kuba yasa neza, dore ko Niki yahoraga amuserereza ngo ntago asa neza, ngo ntago yambara neza, ngo nta musatsi. Ariko ngira ngo murabona ko hano afite agasatsi keza. Ubu ngubu yamaze kuba yisukisha, murabona ko agaragara neza cyane, ibintu bimeze neza. Ngira ngo ku rundi ruhande murabibona ko hano Soso n'umuntu bita Niki bari ahangaha barimo kuba bagambanira Nyambo. Ubwo Soso yagiraga inama uyu mukobwa ngo ni Niki, ngo agomba kuba yakwitwararika kuri Nyambo kugira ngo abone uko amugusha hasi. Ngira ngo mwabyumviye neza ukuntu yabimubwiraga. Ngira ngo rwose murabona ko Nyambo, nubwo yari yishimye yabonye n'akazi, ubu ngubu afite ibibazo bikomeye cyane, dore ko Niki atangiye kuba yamwitwaraho umwana mwiza, ndetse mwabibonye ko yamuzaniye n'impano. Ubu rero agiye kujya amubangamira, ariko binyuze mu kubanza yaba inshuti ye. Ngira ngo byose mwabibonye. Ese guys, muratekereza bizabasha kuba byaherera hehe? Uru rwango Niki yanga Nyambo, muratekereza ruzabasha kuba rwarangira bigenze bite? Ese Niki ubundi azabasha kuba yamenyekana ubu bubi bwe, maze Samu abashe kuba yamwanga? Turabizi neza ko ubu ngubu asigaye akunda mushiki we, dore ko yanamuhaye akazi kari kuri poste yo hejuru. Rero turatekereza ko aramutse amenye ko uyu mukobwa ngo ni Niki yanga mushiki we kuriya, yahita amwirukana. Ese Samu azabimenya bigenze bite? Azabimenya biciye mu zihe nzira? Kugira ngo filime yacu irusheho gukomeza kuryoha, ibintu bizabasha kuba byaherera hehe? Guys, ibitekerezo byanyu ni ingenzi. Mujye muri comment mutubwire ukuntu mutekereza bizaba byagenda, naho muri kubona bizabasha kuba byaherera, maze dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Mwene Data, filime dukunda turi benshi. Nk'uko bisanzwe rero, uru ni urubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Aha niho tuganirira ndetse tukanasesengura filime yacu mu gihe tuba dutegereje indi episode ikurikira. Aha ngaha niho tumanza twaganirira kuri episode yabanje, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi ibyo tutasobanukiwe neza muri episode iba yabanje. Muhawe ikaze rero, mukande subscribe ndetse mudusangize n'ibitekerezo byanyu, turusheho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Reka kandi mbashimire mwebwe mwakanze subscribe, namwe mwadusangije ibitekerezo byanyu, namwe mwese mwakomeje kubana natwe muri kiganiro kugera kuri uyu munota. Reka.